Yo, iyi si episode ya mbere, urebe witonze ku gasobanurofilms.com pari. ऐतिहासिक इमारतें, Umujyi mwiza urimo ibintu by'ibishushanyo, iminara, बाजार, amaduka. Tutangiye filime mu 1900, isi y'abantu badakora ibyaha, abantu bashyira ibintu ku murongo, ubwo ni polisi. Ngo mu isi y'ibyaha rero y'abagizi ba nabi bayoboye pari, imiryango itandatu y'abamafiya bagira nabo umuntu uyoboye cyangwa se umuntu ushinzwe kugira ngo isi y'ibyaha itazamo akavuyo, ibintu bigendere ku murongo. Underworld के पास ऐसा ही कुछ है। Uwo bamwita ngo ni Underworld Sheriff. Godfather Abenshi ngo bamwita ngo Godfather cyangwa se abagizi ba nabi. लेने वाला आज तक Leta niwe uza kubahagarika. Ati icyiza gihe ari kuri uwo muntu ngo ubishinzwe, umuntu wigeze uhura n'ushinzwe umutekano mu isi y'abagizi ba nabi, mbega ukurikirana kugira ngo abanyabyaha batigira nabi, ibikorwa by'abagizi ba nabi bigendera ku murongo, ngo umuntu ubishinzwe bamwita ngo ni The Fury. Ngo kandi nta muntu urahura nawe ngo agende ari muzima azavuge. Amadokima ya papa we yose yanditse mu buryo bw'ibanga, niweho wenyine ushobora kuba uzi kode zishobora gufungura ayo madokima. Mama wanjye ameze ati? जिंदा है तू। Ni muzima. जवाब दे, तुझे कुछ नहीं होगा। Wituma bariya bantu bagutega umutego, मैं तुझे ariweho ibyaha bijyaho। दीवारें तेरे जैसी लड़की के लिए नहीं बनी। Abakobwa nkamwe iyo tubafunze ntabwo bigenda neza। पैसों के लिए तुझे Byonyine amafaranga ari kuri konti yawe twabonye Barasa ne- yatuma tugufunga amezi 6, niyo nta kindi cyaha waba wakoze. Urumva ntabwo umukobwa yaryozwa ibyaha bya se, ariko azira miliyoni zigera muri 2 500 afite kuri konti ye, nta kazi agira, atabasha kuzijisitifiya, ni ibintu bigoranye cyane nyine. Ibyo ntabwo yabasha kubona ukuntu abijisitifiya, ibyo ngo byamufungisha amezi 6. मारा। Uwo muntu, uwo mugore nyine ngo ushinzwe umutekano, तो पैसों का पीछा करो। Ukurikira amafaranga arizana. Uwo mugore bita ngo ni The Fury, bamwe bavuga ko ari ibihuha atanabaho, abandi bakavuga ati uwo mugore arahari cyane, niwe ushinzwe umutekano w'ibibera mu isi y'ubugizi bwa nabi kugira ngo ibintu bibe biri ku murongo. Umukobwa yaje kunatangira kureba insimbi zikinirwa ku muhanda, aho bagurisha ibiyobyabwenge, aza hano gutangira gutera imibare. Iyo ushaka uwo mugore umubona, wowe ukurikira amafaranga. Enkorera Fury. Umukobwa yahise yipanga akazi, nibyo bavuga ngo kwipanga akazi. Fury yari yamubwiye ati aho uzagera hose bazakubaza, nibasanga nta muntu uri sérieux ukorera muri iyi si yacu bakwice. Umukobwa nawe yahise yipanga akazi, ahita avuga ati ngiye nkorera Fury. Gusa uriya mukecuru tubonye asa nk'uri gutitira ikiganza, bisobanuye iki? Ndaje turebe indi episode ya kabiri. Ni episode 8 zonyine, zirarangira uyu munsi cyangwa ejo bibe ziraba zirangiye zose. Ni ku gasobanuye films.com. Ciao ciao.